Ntanzoga ya Nzonnyo. Uyu mugani bawucira ku muntu usuzuguritse, baca amaco yo kwirozanga icyo agamije kubaha. Nibwo bagira bati nimucyo twigendere Ntanzoga ya Nzonnyo. Wakomotse ku mugabo witwaga Nzonnyo ahagana mu mwaka w'1800. Nzonnyo nguyu wabo kavukire hari mubiru mu Kinyaga, agabana ubutware bw'ikinyaga cyose. Rimwe rero aza gufata igihe kwa Gahindiro ku Kamonyi, bigezaho arasezera arataha. Ageze iwe mu Kinyaga aterera agati mu ryinyo ntiyagaruka ibwami, ndetse n'amakoro yaturukaga mu Kinyaga arabura. Bibaye bityo abagabo b'abiru batuye mu Kinyaga baboneraho umwanya wo kureguza Nzonnyo, bagira ngo anyagwe ndetse n'ibirimba atangwa apfe babone ubugabane bye. Nuko inshuti za Nzonnyo zo mu Nduga zimutumaho zimumenyesha ko ari mu makuba kuko yazinutswe ibwami kandi amakoro akabura. Nzonnyo abyumvise aherako akoresha Ikinyaga cyose inzoga zo kujyana ibwami. Amaze gutarisha no kwengesha afata inzira aza kuziteguriza. Ageze ku Kamonyi abonana na Gahindiro, akoma yombi ati nyagasani ndaje kandi ngufitiye amaturo n'amakoro. Gahindiro arishima abwira abahungu bari kumwe ko bari butaramire ku nzoga ya za Nzonnyo. Ategeka abacanyi gucana umuriro mwinshi ikambere, ati nkera birararwa. Byose biteganyirizwa imyanya, naho Nzonnyo yateguje bisa nk'amatakirangoye, inzoga zikiri mu Kinyaga. Inshuti ze ziramubaza ziti ko umaze kubwira ibwami ko ufite amakoro n'inzoga, none birihe? Ati nasize mbwiye abanyakinyaga ko bazishaka bakazinkurikiza. Inshuti ze ziti wikoreye ishyano, ntawe ubwira umwami icyo adafite. Nzonnyo arabizirikana asanga ari koko, agira ubwoba asubira mu Kinyaga ijoro ryose. Ibwami rero ikibariro cy'igitaramo kigeze, inteko irakorana, baricara bategereza Nzonnyo n'inzoga ze. Amatara marashira, bihereza igicuku, ijoro riva iyi rigiye. Inkoko ya mbere ikubise ibaba, baba bamaze kurambirwa no kuziguruka inzoga za Nzonnyo, bajya inama yo gushenguruka. Biba bityo, abataha barataha, abararira barararira. Ishengero ryikubura rivuga ngo nta nzoga ya Nzonnyo. Aho Nzonnyo abungukiye rero, inkwekwe bayivaho baramuseka, basubira muri rya jambo bashengurukanye, babihindura ibitwenge bishiriraho. Na uwo mugani uragundira urafata. Uwo batse inzoga wese ariko anasuzuguritse yatindiganya kuyizana bati nta nzoga ya Nzonnyo, nimucye twigendere. Kurindira inzoga ya Nzonnyo bikagereranywa no kwiyandarika cyangwa kwandagara.